naho iyo operation warugaje ngo se iburaho n'u Rwanda gute ahubwo abantu bose bakirwa n'igihugu mu rwo rwego. Mwiriwe inshuti bakunzi bacu ba Gitavi TV, tuze kuramutsa. Muri gitondo twatembereye ahantu muri state ya Indiana. Kuri kamera murahabona umutumirwa wacu twatekereje uyu munsi kuganiriza, twatekereje kugira ngo atwungure ubumenyi ndetse n'ibibazo bimwe na bimwe mu bijanye n'ibyo tugenda twumva ku social media. Ngai naza Augustin epana bisoza ndami na minimbe wana tozande na mtu awa bozo munaye na kamera na biso tuzabanya mulenge yango tina tosula na biso mwamuno kuna biso pona nini pona makambo oyo ezoleka epana biso pena tozande ba Congolais pire 100%. Oya bino bo lobaka ebele makambo ebele wana ezangatina ubie eza ya solote biso tobotamo na mboka na biso ya Minembwe na viura wana. Rero urakaze neza muzee. Murakaze neza namwe. Rero turagira ngo tuganire ku magambo menshi ajanye na mutualite. Tumaze iminsi dukurikirana social media tureba imbuga nyinshi mugenda mukoreraho ibintu byinshi mugenda muvuga mugeza ku bwoko bwacu bijanye na mutualite Banyamulenge. Sinzi ukuntu ushaka gusobanurira kuri iyi mutualite Banyamulenge. Murakoze kuba mwadutembereye muje kutubaza ibyo mutekereza nk'abanyamakuru. Yego. Ariko muri bino bihe turi mu bihe bitari byiza. Murabona turi mu bihe abantu bose Abanyamulenge aho baherereye ndetse n'abandi batari Abanyamulenge bareba ibibakorerwa batari muri muntu yatekereza ko batari muri mudu nziza nkuko babivuga mu Cyongereza, ariko nta mahoro dufite ku mutima muri makeya abantu bataguwe neza. Yego, numvikana mu busanzwe. Yego. Rero mbere yo gutangira nkabangira ngo mbanze nihanganishe bari abantu bakuwe mu byabo, abapfushije ababo. Yego. Abaraye mu bigunda, abarashwe, abakomeretse, imiryango yasizwe idafite aho yerekera. No gukozwa isoni bigeze hariya ku buryo umuntu ahunga agahungira mu bantu barangiza abahungiyemo akaba ari bo bamwica urupfu rubi bakamucuza ibyo afite. Yego. Bakanamwamiriza bakamutesha agaciro bakamutesha ubumuntu cyane. Biriya rero no ko nyine atari byo warubajije, ariko mu by'ukuri nicyo cyakagombye kubiganiro cy'umunsi kubera ko ni ibintu bihari bigaragarira buri wese by'akarengane. Ariko tukaba twarigeze kubivuga ikindi gihe no kwenda atari kuri izi channel zanyu, araho twizeye kubivuga tudekiriva icyo bita genocide. Yego. Iya rero ni genocide irimo gukorerwa Abanyamulenge. Ariko igitangajwe asanga Abanyamulenge ntabwo bayihaye bayitinzeho. Yego. Cyangwa se babitekereza nk'uko bimeze. Ni muri urwo rwego rero naringize ngo nihanganishe bagenzi bacu bari muri biriya byago, cyangwa se ababyeyi bacu bari muri biriya byago, barumuna bacu bari muri biriya byago. Nubwo twebwe turi nahangaha ariko nanone turi kumwe nabo mu mitima yacu kuko tubabariranye nabo. N'abavandimwe bacu ni twebwe, ni ba papa, ni ba sogokuru. Nukuvuga ngo twese uko tugenda tuvuka dusa n'abantu bakubiranyije usanga twinjiranamo cyane.
so kwinjirana ahubwo turi umwe nuko nyine gusa abashaka kutucamo no gukora ibindi hari ko batugenza ariko buri munyamurenge n'umwe cyane nta munyamurenge wahanyanaka n'uwahanyanaka bose reka tubihanganishe ku rwego rumwe kuko utapfushije nyirarume yapfushije se wabo, utapfushije se wabo yapfushije umwishywa wiwe, utapfushije umwishywa wiwe yapfushije mubyara we. Usanga bose ari uko ariko twese tugiye duhura. Mu by'ukuri bariya bapfuye ni abacu cyane, n'abari mu bigunda ni abacu. Rero twagira ngo tubihanganishe muri urwo rwego. Oya ni byiza rwose. Ari nayo wenda mperaho ikibazo warubajije kivuga ngo ese mutualité nayivugaho iki, banyamurenge mutualité ni iki? Banyamurenge mutualité ni ihuriro ry'abanyamurenge yego batuye USA na Canada ubu nyine bamaze kujya ahagaragara yego, ariko banyamurenge mutualité n'abanyamurenge bose yego, kuko nta munyamurenge utari muri mutualité, kuko mutualité iyo umuntu yavuye mu gihugu cye cyangwa se akava ku ivuko mwisanze ahantu mwishyira hamwe n'ubundi mugakora ibyo n'ubundi mwagombye gukora mukiri harya mwari musanzwe mutuye, mugakemura n'ibibazo bibareba aho ngaho mutuye. Noneho mukihuriza hamwe, iyo niyo mutualité. Rero buri wese umunyamurenge wese ni mutualité. Wakwanga kuyijamo ku bushake bwawe kuko hari n'abanga ubwene gihugu bwabo bagafata ubw'abandi ubw'ibindi bihugu. Ubwo n'uburenganzira bw'umuntu ahabwa n'amategeko, ahabwa n'uburenganzira bwa muntu buri mu gifaransa bwita universel, ariko mu kinyamurenge twabwita ko ari uburenganzira busesuye bwa muntu kuba yakwihitiramo icyo agomba kubaco. Icyo agomba ubu nyine mvuze ngo ndabo umubembe nagenda nkaba umubembe kuko nakwirubura mu babembe nkaba umubembe bakanyakira, abana banje nkabashingira ababembe, narangiza kubashingira ababembe kiga kuvuga ikibembe neza, narangiza nkintegra mu babembe nkaba umubembe. Ubwo ngubwo bwaba ari uburenganzira bwanje, ariko buhura ahanini n'abandi nsanze niba bemera kunyakira nk'umwe muri bo. Rero abanyamurenge dufite izina ryacu, dufite ubwoko bwacu, dufite umuco wacu. Rero ibyo byose tubihurije hamwe twitwa abanyamurenge. Rero tuvuye iwacu tugomba kwihuriza mu cyo twita abanyamurenge, bakita mutualité. Ahantu henshi urebye ni Buvira hariya, abantu bari mu mujyi bavuye mu cyaro iwabo bagera mu mujyi ugasanga bafite mutualité y'Abapfurero, ugasanga bafite mutualité y'Abanyamurenge, ugasanga bafite mutualité y'Abavira, ugasanga kandi bose bari mu mujyi umwe kandi bari mu gihugu. Yego. Ni muri urwo rwego rero natwe twasanze ari ngombwa ko kuba turi hano muri Amerika tugomba kwibumbira muri cyo twise mutualité yacu y'Abanyamurenge. Muri make ya wenda iyo ni yaba ari insiguro cyangwa se igisobanuro cy'izina, niba ari cyo wenda wari ukeneye, sinzi ko hari ikindi kibazo kijyanye n'icyo ngicyo. Iyi mutualité yaje isangaho hariho indi ngo ni Mahoro Peace Association. Iyi Mahoro cyangwa se iyi mutualité iyo bitandukanye hehe ni Mahoro ihari? Mahoro ni ishyirahamwe. Ishyirahamwe bise Mahoro. Yego. Ryo guharanira amahoro. Urebye no kuri flag yayo ukuntu cyangwa se ikirangantego mu gifaransa bakunze kwita logo, usanga bayita ni Mahoro, ijwi riharanira amahoro. No kuvuga ngo iriya ni ishyirahamwe ryavutse hano muri Amerika, rishinzwe n'abanyamurenge bari bamaze kuhagera, bari bavuye mu Gatumba bishwe. Noneho bageze hano bishyira hamwe, bamaze kwishyira hamwe, noneho ryashyira hamwe n'abandi baje bataraciye mu Gatumba bose bakaryinjiramo. Noneho baza kurihindura ishyira hamwe rikora inshingano za mutualité.
none kubera ko ariyo ryari hamwe nyine twese twaraje twisanga turi muri icyo kintu abantu bose turi aho ngaho ariko ikagira intego zayo nyine za association ariko bakaziduhisha ntibazitubwire neza ko ari association ngo bakatubwire ko ari mutualité habaye muri imyaka ishize noneho hatangira kuza ibintu bigaragaza ko ari association muri ibyo bintu hari abantu baje bitaba Imana umwe muri bo yitaba Imana barangije mahoro ikangurira abantu kutagira icyo babafasha ngo kubera ko atari umuryango kubera ko atari umunyamuryango w'amahoro rero ako kantu gatangira gutuma abantu batekereza ko ari ibindi harimo ibindi bintu byihishe inyuma ariko kugeza icyo gihe abantu bari bataratekereza ko babashyiraho umuryango ko twese tumvaga turi nubwo twahura muri association ariko twese iyi association ikaba yakora inshingano za mutualité ntacyo byari bitwaye twari kuko ibintu byose biva mu bwumvikane tubyumvikanye gutyo twabikora gutyo ariko noneho batangiye kuzanamo ibintu byo kwigizayo bamwe ko batari abanyamuryango noneho gatumva ntibakire ntabwo ukiri umuryango w'abanyamurenge ahubwo ni association y'abantu bashobora kwigizayo uwo bashaka bashobora kuzana n'uwo bashaka noneho rero igitekerezo kiratangira abantu batangira kubitekerezaho noneho abantu batangira kubitekerezaho havuka rero n'izindi mpamvu zindi zagaragaye muri izi ntambara zihari nubwo tuvuga ko intambara zihari rero bamwe bazita intambara ariko ngiye ku ruhande rwaje nyita genocide irimo gukorerwa abanyamurenge noneho ugereranyije umubare w'abanyamurenge uko bangana haba ari ku isi se cyangwa iri iwacu noneho iwacu ho hari bakeya bashoboka kubera ko abenshi bamaze kuva hariya bajya mu bindi bihugu bamwe bagenda bahunza intambara abandi bagenda bahunza ubukene abandi bagenda bahunza ubukehwa kuko impamvu zakuye abanyamurenge hariya zari nyinshi ariko muri izo ngizo harimo intambara abandi baje bambere bwari ubukene abandi baje bari guhunga icyaro kubera ko nta mirimo yari hari cyane cyane abantu bize abantu bashobora gucuruza iwacu byari bigoranye kubera ko nyine akarere ukuntu gateye kuko harimo ibibura by'ibanze none ibyo bibura by'ibanze rero abantu baje kubishakisha aho biri muri uko kubishakisha aho biri rero wasangaga benshi baguma kuvayo gahoro gahoro noneho haza kuba ikintu cyaje kuvumbuka i Burundi cyo kujya kwigisha abantu bajya kwigisha i Burundi noneho muri kwa kwigisha i Burundi babona amafaranga icyo gihe Kongo yari imeze nabi kubera ubukungu bwawe bwasubiraga inyuma cyane cyane faranga waba gukora amafaranga igitondo kimwe ukaba ufite amafaranga agura inka bwaza kwira nimugoroba y'amafaranga akaba atuca ihene kandi utayagurisha nta kintu yakoresheje urayafite yose uko yakabaye ariko yahindutse muri uko gucundaganwa n'ibyo bihe by'amafaranga yapfaga cyangwa se akatagaciro cyangwa se bakabura ibyo bakora haje kuvumbuka i Burundi ku mupaka wo hakurya abantu benshi abasore bajya gukorayo none bakozeyo baza bagura inka baza bubaka amazu bamwe bazawuvira abandi bakora ibikorwa bifatika gukora ibikorwa bifatika habahinjiriyemo intambara yo mu Rwanda ariyo bita genocide ngo yakorewe abatutsi 94 inkotanyi zifashe igihugu havutse undi muryango abantu bashobora kujyayo n'ubundi noneho bagiye gushaka nanone ya mibereho myiza kubera ko babonaga bashobora kubona akazi kuko i Burundi abantu baragendaga bamwe bakabura akazi kuko akazi kari kahari bwarimu gusa kwigisha ndetse nabyo mu cyaro cyakuri noneho bamaze kugerayo bagarutse u Rwanda ingoma zihindutse kuko hari ingoma ya Habyarimana hari abatutsi bake bashoboraga kujya mu Rwanda kubera ko nabo bakekaga cyangwa se batinyaga ko bashobora kureka abantu bakinjira bakaza ari intasi rero bakumiraga umuntu wese w'umututsi washoboraga kwinjira mu Rwanda baramucekingaga cyane kuvuga ngo
muri 94 mbere yaho abanyamurenge bashobora kuba bari mu Rwanda bashobora kuba batarenza abantu 8 bari abantu bake bashoboka sinzi wenda umuntu yababara ariko sinzi ko bagera kuri ku 8 bari abantu bake umuntu ashobora kuba yamenya amazina y'abamwe na bamwe rero nyuma y'ubwo ngubwo noneho abantu bahise bumva ko hakingutse noneho bavuga ko umuntu wese ukeneye kugenda yita umunyarwanda agende yita umunyarwanda ukeneye kugenda atari umunyarwanda aje gukora akazi aragenda noneho abantu benshi barabomoka babomokera hariya rero mu Rwanda tugezeyo abantu benshi babona akazi mu nzego zitandukanye noneho abantu bagenda bahamagara abagenzi babo gahoro gahoro nabandi bumva amakuru bizana haboneka umuryango muri makeya w'amafaranga cyangwa se wo guhindura ubuzima w'abantu bashobora kwibeshaho abantu rero bavi wacu batangira kugana u Rwanda bageze mu Rwanda bafashwe neza abantu benshi batangira kwibagirwa iwabo no gusaba ubwene gihugu ntibasabye ubwene gihugu nta muntu wasabye ubwene gihugu mu Rwanda nta muntu n'umwe wigeze asaba ubwene gihugu bw'u Rwanda ahubwo abanyarwanda barabutwingingiraga barakubwira gusa ngo genda wibaruze hariya ukibaruza amara kwibaruza bakaguheza irangamuntu bakaguha uburenganzira bwose bw'umunyarwanda kuko mu masezerano yabo yarusha yavugaga ko umuntu wese ufite inkomoka cyangwa se n'igisanira cyakure cy'u Rwanda akeneye gutaha mu Rwanda n'ubu iyo ngingo yari hari mu ntuza za Arusha 50 yari kangahe yagombaga kwakirwa nk'umunyarwanda agahabwa uburenganzira bwose busesuye nk'umunyarwanda rero kubera iyo mpamvu abantu bose barahageze habe n'abapfurero bari bahari bahawe ubwene gihugu n'abantu tukaza Kinshasa babayo n'abatutsi Kinshasa n'abavuye hehe baraje bavugira ingara n'abatari bazi no kuvuga n'ikinyarwanda bose bari abashinje shiriya ababishi twakoranaga hariya i Nyanza bavuga ko igipfurero barabashe bane barabahiga no izo bizwi kuba mu Rwanda rutuyemo ibintu benshi bakongomane nta bantu rero basabye ubwene gihugu cyane cyane mu banyamurenge uwaje wese babumuherezaga bamumwingingira kuko barafite ikibazo cy'abantu bahunze barafite ikibazo cy'abaturage bakagira none ikibazo cyane cy'abantu batize kuko abari barasigaye mu Rwanda uvuga ngo ubwicanyi bwabaye bibasiraga cyane abacuruzi bakibasira n'abantu bizi noneho rero bafashe igihugu abacuruzi benshi barapfuye abandi barahunze abandi abize benshi barahunze abandi barapfuye noneho rero abari basigaye mu gihugu bari abantu nyine bari aho ngaho binkandagira bitabo badashobora kugira icyo bakora na kimwe abantu bose bakirwa n'igihugu mu rwo rwego barangije bakorera u Rwanda tukiraho kumbe abanyarwanda bo bateguraga kuzatera Kongo bari bafite tegeti yabo none bifashisha abanyamurenge rero nuko gifasha abanyamurenge abana bose bavuye za Masisi abavuye za Nord Kivu yose n'abavuye muri Sud Kivu bose icyo gihe njewe najyanye abana barumuna banje n'abana bamukuru wanje bahise nagiye kwisanga sigaye nje nyine abana bari mu bigo bya training ntamenye uko bagiye je kubagerageza kubabwira no kubakurayo birananirana noneho bageze muri 96 n'abari basigaye baragenda nabo nagiye kubona mu gitondo kimwe umugoroba umwe mbona baraje bati rero turagiye kumbe babasanze iyo bari mu bigo by'amashuri barabasansibiriza bateye igipindi maze kubatera igipindi babashira rero ku nzira baraje ngerageza kubatera igipindi mbibakura mu birananirana abana baragenda baje mu gisirikare rero cy'u Rwanda rutera Kongo ariko babyitira bande abanyamurenge kugeza n'ubu ngubu rero hari iyo confusion yagiye iba noneho muri izo confusion zagiye ziba abanyamurenge bamwe bireturuva biyita abanyarwanda abandi bakaba ari abanyekongo kandi abanyarwanda bakaba bafitemo inyungu yuko abanyamurenge bakomeza kwiyita abanyarwanda kugira ngo bakomeze babakoreshe ibyo bifuza kubakoresha byose rero icyo rubajije ngo se mutualité niki mutualité
n'ihuriro ry'abanyamurenge rigamije kugarura ubumwe bw'abanyamurenge, rigamije kwereka umunyamurenge ko akiri umunyamurenge, rigamije kugarura, gukumira no gusigasira umuco w'abanyamurenge, twirinda cyangwa se tukangurira abantu kwiyita abo batari bo, cyangwa se guharanira inyungu zabo batari bo, cyangwa se guharanira inyungu z'abandi aho guharanira inyungu zabo z'ubwoko bwabo cyangwa se z'igihugu cyabo. Bara impamvu nyamukuru ituma twiyunga muri mutualite kugira ngo tubashe gukora ubuvugizi no gukangurira abantu cyane cyane urubyiruko. Ejo bundi nageze hano Kentucky mpurana n'umugabo twabanye mu Rwanda, twakoranye, twabaye mu bintu byinshi. Noneho mu kanya haza umwana wiwe, kubera ko niba arambonye kuri social media sinamenye ukuntu mbona asa nk'ushuje, asa nk'unzi. Noneho tusa nkaho tuganiriye, arangira arambwira ati wowe vuga ibi bintu, agira ibyambaza. Noneho agize ibyambaza ngerageza kumusobanurira, ahindukira na se aho ngaho arambwira ati papa ibi bintu kutabimbwiye. Atanga ngo urabona, arambwira ati no, ati ibyo mbwiye aho mpa nimero yawe jewe nzakwihamagarira tuvugane, umbwire neza unsobanurira ibintu byimbitse cyane. Kuko ndasoma ngasanga ibo makuru abona na makuru asoma kuri za YouTube, asoma kuri za Google, asoma kuri za Yahoo, asoma kuri za Facebook. Rimwe akumva ni umunyarwanda, ubundi akumva n'umunyamurenge. Ati none ibyo bintu biti? None rero ndavuga sasa wowe tuzavugana. Noneho arambwira ati tuzavugana, ndamubwira sasa ndaguha ikiganiro kimwe nacishijeho, noneho byibura kiraguha ishusho y'ibintu uko biteye. Narakimusingirije, arangije arambwira ati noneho niyo njumva ibintu atari ko nzagushaka tugane. Kandi umwana w'umukobwa ukiri muto cyane, akana gakobwa nyine ubona gatangiye gushaka kumenya. Rero ni muri urwo rwego dushaka kubwira abantu ibyo batazi, cyane cyane urubyiruko rugomba kumenya ibintu mbere yo gufata ibyemezo, mbere yo gukora ibintu. Bagomba kubanza kumenya abo bari bo mbere y'igihe, noneho barangiza bakabona gushakisha ibindi bibaidentifi. Aho kwirirwa bitwara nk'abandi bose, ahubwo bagomba kwitwara nk'abanyamurenge, bagahanira inyungu z'abanyamurenge, bagahanira inyungu z'igihugu cyabo cya Kongo. Ukiraho rero baca umugani mu Kinyarwanda bakavuga ngo, cyangwa se mu Kinyamurenge, utaraganire na sekuru ngo ntazamenye ibyo ise, aho ngo utaraganiriye na se ntazamenye ibyo sekuru yasize avuze. Ari n'uru rwego twagize ngo tubaze impamvu y'imitualite, amagambo yose tubwiye ni byiza kumenya. Turacari batoya, kandi hariho batoya bagomba kugukurikira, bagomba kumenya ese twebwe ko bahora batubwira ngo turi abanyarwanda, bakandi bakatubwira ngo turi abanyamurenge, kuko ko umwana uvuze ukurumva ko nguwo kera abasha kumenya aho nosiyo nkeya ko ari umunyamurenge, ariko yaraki mu gihirahiro avuga ngo jewe ndoba nduyu cyangwa ndoba nduyu. Ariko ico cyane dukeneye no kumenya cyane muri ibyo bintu birimo, tugomba kumenya twebwe abo turibo, no kumenya neza impamvu gitera intambara iwacu. Turi mu bwoko bufite intambara irambye igihe kirekire. Tuzatwumva basogokuru bavuga ngo igihe ca Murere kitwahabaye, bakavuga ibintu kugeza ubu nyine muri aya magingo twe turiho twamenye ubwenge. Aba bantu baduteza ibi bintu, aba bantu batuma twebwe tutagira amahoro iwacu. Muzukuri nkatwe tukiri batoya dukeneye kumenya byimbitse, no kugira ngo dukurane ibintu mu bitekerezo byacu n'ubwenge bwacu, tumenye neza ko turi abanyamurenge, kandi tumenye neza koko nikiduteza ibi bibazo icarico. Bimwe muri ibyo ngizo havuga muzukuri birimo uko wenda kugira nje ndi umunyamakuru, ariko ku giti canje nje ndi umunyamurenge, kandi naje nkeneye kubimenya. Ndi umwe muri urwo rubyiruko nkeneye kumenya ese kwiwacu basogokuru ari uko byagenze kugeza mu magingo yangaya. Muzukuri ibyo bintu bidufitiye akamaro.
mushatse mwaza mutuvira umuzingo mukatubohoka mukatubwira ukuri kugira ngo natwe tubashe kuyoboka uko kuri ko ariko biragoye biragoye kubera ko hari impamvu zituma njyewe ntekereza ko bigoye cyane kuko muri twebwe abavanga baracyari benshi kuruta abashaka kuvangura cyangwa se kumenya ukuri kw'ibintu. Yego, ndibaza ko ejo bundi wabonye abagabo bihandagaje hano muri Ohio baza kuri televiziyo y'u Rwanda kandi bagenda biyise abanyarwanda. None ugambwira abana babo ubu ngubu bafite bari mu gihirahiro. Ese turi abanyarwanda cyangwa turi abanyarwanda? Biyise abanyarwanda bo muri diaspora, ariko baza gusobanura ibibazo bibera umurenge. Iyo ni confusion rero, nicyo tumakubwira ni biracyagoye, nubwo nyine twashize mutualité kugira ngo dusobanurire abantu, ariko turacyafite imbogamizi zikabije kuko abavanga ibintu ni benshi. Kandi noneho abanyamurenge naje gutangazwa n'ikintu kimwe, aho gushaka kumenya ukuri bashaka kumenya aho benshi baherereye. Baravuga ngo ese abenshi bari mu hekote bihita binsimbutsa bikanyibutsa hari igihe kimwe tukituye iri iwacu, sinzi wari uzi Kabera? Narahageze nzi mpumva kuko nakozeho igisirikare cyahariya mbasha kuhamenya. Buriya habaga umuhanuzi, ariko noneho abari bazengurutse wa muhanuzi bazana bashaka kuzana ikintu cya kampani cya koperative, ariko ikaba izengurutse wa muhanuzi. Noneho bazi wacu kuza kudusensibiliza, gukora, gutanga amafaranga, kugira gute, ariko bashiraho igiterane na conference amasaha y'ibibazo ngo tugere ku bibazo. Nije wahagurutse wa mbere. Noneho mbaza ikibazo, umugabo umwe ahaguruka yarakaye pe, ansomera igipande kivuga ngo Yesu ngo yahuye n'umusore ngo wari umukire, ngo amubwiye iby'ubugingo n'ibyo agomba kubahiriza, aravuga ngo yabyujuje ngo akiri muto. Ngo Yesu ngo aramureba ngo aramubwira ngo igisigaye ngo nuko ufata ibyo utunze byose ukabigurisha ukabiha abakene, warangiza ukankurikira ukazabona n'ubugingo buhoraho. Njyewe nibarije iby'ubuhanuzi na ya koperative aho bihuriye, aho kumva igisubizo. Nasa ndabaza iki gisubizo uyu mugabo ampaye murumva kijyanye n'ibyo nabajije? Muri mugabo arahaguruka arasobanura, ngo arangize gusobanura iby'ubuhanuzi. Hano dufite abandi bahanuzi, ese nabo tuzabemere? Batanga impamvu, ariko kubera ko nari nkoze ku kintu cyari gisa nkaho kitagomba kuvugwa, hahise habaho imyivumbagatanyo mu rusengero. Noneho ya myivumbagatanya pasiteri aza kuyihoshya, aravuga ati simwe mwatubwiye ngo tubaze, none ikibazo cya mbere mutangiye kwivumbagatanya. Ni mwivumbagatanya rero igiterane kirarangira hano, kandi cyagomba gufata icyumweru cyose. Ubwo twari kuwa kane, hasigaye kuwa gatanu, kuwa gatandatu na niyingo kirarangiriraga hano, kuko ni njyewe muyobozi, twagiraga pasiteri wari uzi gushyira ibintu mu murongo. Abantu bose baratuza, bamara gutuza hahaguruka umugabo umwe aravuga ngo ese ngo uyu mwana, kuko icyo nari umwana muto, nari nkiri munsi yanyu, ko nifite imyaka nka 20. Aravuga ngo ese uyu mwana kuratekereza ko aba bantu, ubwo hari abagabo b'abashyitsi b'abakomite barengaga 100, urabona ko aba bantu bangana gutya, iyi mitwe n'imitari ingana gutya,
yo kwibeshya. Urumva ibintu byari bimaze gusa nkaho byafashe iyindi ntera. Yego. Bamwe batangiye kubaza ngo ese ni mwene nde, abandi bakavuga ngo ese noneho bavuga ni mwene nde gushaka kugaruka ko wenda ndi muri famiye y'abantu batazi Imana, banjana ahantu bansiga aho ngaho bumvikanishe ko utazi Imana nakagombye kuba nyine n'uwo kwa runaka utazi Imana. Noneho bakubita bagasanga muri famiye yanjye niyo yigizwe naho turi abayobozi babo bameze bari muri bo. Yego. Noneho basanga icyo ndigifashe, baraza kuvuga ngo ese harya ngo avuye he. Umva umwe akabari ziriya ngo avuye he, undi akamasimba ngo irubumbashe, kuko barashaka kumenya iki, bashaka kuvuga ko bashaka kuyobya ibintu bumvikanishe ko uriya muntu wabaje kiriya ari umwana afunze. Kandi umunyeshuri muri rusange ni umupagani, nicyo bashaka kuvuga, kandi siko byari bimeze. Umuntu ashobora kuba umunyeshuri akaba umukristo, umuntu ashobora kuba umunyeshuri akaba umupagani, kimwe nuko umuntu ashobora kuba atari umunyeshuri akaba umupagani kandi cyangwa se akaba umukristo kandi n'iyo shuri ataririho cyane. Rero akashaka kugarukaho ni ukuvuga ngo ese abantu benshi aba bagabo bose tureba, ubwo ikanisa ry'iwacu ryari rinini mu makanisa y'iwacu, kugiwa habaga umwana munini kandi twagiraga ikanisa rinini pe. Ariko uwo munsi kuwa kane ryari ryuzuye, abandi bahagaze hanze. Bamwe aba bantu bose bashobora kuyoba. Noneho rero nje ngahera aho ngaho. Burya mushobora kujya mu ishuri muri 100, umwe muri mwebwe akaba ari we ufata amanota ya mbere kandi ari umwe. Yego. Umukurikira akagira pourcentage munsi yiwe wera nka 40, nimba afashe 80 umukurikira wenda afite 60, abandi bagakurikira 60, hagati ya 30 na 50 ugasanga nibo benshi. Kandi wa wundi umwe yabonye amanota aruta y'abarya bose ishuri ryose. Tuzavuge ko wa wundi ari we munyabwenge buke kubera ko ari umwe. Rero abanyamurenge naho niho tugeze, ntitureba ukuri ngo nukuhe, ntitureba ikiza ngo nikihe, ahubwo tureba abenshi aho baherereye. Niba abenshi bari hariya nuko twese tugana, abenshi niba bagiye mu makosa, twese turaje mu makosa parce hari benshi. Rero ngicyo icishe abanyamurenge. Rero ubu dufite ikibazo cy'abantu bavanga bakazana gusa bitwaje ngo ni benshi, ni benshi, abantu bose niho bari. Njewe bazumve ngo navuye mu bandi umuntu umwe. None se nimba tukoze ibyo ngibyo, sadire Nowa tuzadusoma muri Bibiliya kandi tatwita abanyisirayeli tukiyitaba abagira ubuntu n'Imana. Tuzavuge ko Nowa yari yarayobye. Vara abanyamurenge aho bageze. Nuko twebwe tugeze. Loti yari mu murwa w'Isodoma ni Gomora, imirwa ibiri yose icyarimwe, ariko niwe wenyine Imana yabonye ko ari we urimo ugomba kurokoka. Yego. Yohereza abamarayika baramanuka kurokora Loti n'umuryango we wenyine. Umugore we nawe yari yarinze n'abandi bose benshi, yarahasigaye. Hagenda Loti n'abakobwa be babiri gusa. Imihana irarimbuka. Abatasi 12 babiri gusa bavuga ukuri, bavuze ukuri. Ariko nabo babiri, umwe ari n'umunyamahanga, ntiyari n'umunyesirayeli. Mvuga ngo mu banyesirayeli, mu miryango 12 y'abanyesirayeli, uwavuye mu muryango umwe w'abanyesirayeli niwe wavuze ukuri. Abandi 10 bavuze ikinyoma, undi muryango waruserukiwe n'umunyamahanga. Rero kare bazavuga ari umunyamahanga, ntabwo ari umunyesirayeli. Abo babiri ni bavuze ukuri. None tuzavuga ngo kubera ko turi benshi ngo ariho byumvikana. Bibaye ari ibyo rero abanyamurenge bakagombye kugira isomo. Naje gusanga cyakora muri Bibiliya ejo Mapendo hari ijambo yakozeho, aravuga ngo iyo muri Hosea ni bari 4:6 ivuga ngo ubwoko bwanjye bwaretse ubwenge
kubera ko bwaretse ubwenge nzareka abana babo nabo nzabatererana. Ubwoko bwanjye bwaretse ubwenge. Rero niba turebera ubwenge mu bwinshi dufite ishyano cyane. Nuvuga ngo ubwenge ntibuba mu bwinshi, ubwenge buba umuntu umwe ashobora kugira ubwenge, ariko wa muntu umwe yagize ubwenge yababwira mukabasha kumva icyo umunyabwenge yavuze, mukicara mukibaza ngo ese ibi bintu avuze bifite ishingiro, mukabisuzuma. Abantu bose bafite ubwenge bwo gusuzuma, ariko burya abavumbura ni bakeya. Burya habe n'ahantu muri Amerika ukumva mubona abakora ibintu by'ubushakashatsi bakavumbura ibintu bihambaye, ntabwo ari benshi, si bose. Bamwe ni nk'abandi bose, ariko icyo barusha abandi nuko umunyamerika wagaragaje impano runaka babasha kumushyigikira kugira ngo ateze imbere kuruta uko aho yarageze. Ariko rero igituma Afurika isubira inyuma niki nuko ugaragaje ukuri cyangwa se ugaragaje ikintu gishobora kuba cyateza abandi imbere, aho kumufasha ngo bamuteze imbere, icyambere baramuroga. Batamuroga bakamugirira ishyari, bakanamwica. Ejo bundi ntubonye abato bapfa, utekereza ko yishwe n'abantu bakure, tishwe n'abo baturanye, bakeka gusa ko ngo bashobora kuzamuha pointinga agasimbura burugumesitiri uhari. Icyo cyavuye mu rupfu rw'umuntu. Abo ngabo nibo twebwe rero. Noneho rero ugasanga twaretse ubwenge, tumaze kureka ubwenge twishora mu bintu byo gukurikira gusa ngo abenshi bari hehe, nyamuhigi, gukurikira nyamuhigi. Yego, nuko ibintu biteye. Twari tugeze muri byinshi, ariko tubacagaruka kuri mituwalite. Iyi mituwalite hari byinshi watubwiye, kandi mu by'ukuri hamwe na hamwe tugenda tubona ko ari ukuri, kandi tugenda tubona aho igana cyangwa se iganisha ubwoko. Rero hari ikibazo ufite kubaza kuri iyi mituwalite, ikibazo cyaho nakurikiranye ikiganiro wagize kuri channel imwe gutya. Hari mituwalite yitwa gakondo. Iyi mituwalite gakondo ni imwe namwe murakorana, cyangwa wenda n'indi nayo iri apare namwe ariko bizenda gusa? Buriya gakondo, nimba warakurikiye iyo channel twagiranye n'ubu ari One Africa TV, yarambajije nawe niba dukorana na gakondo, ko hariho indi iriya ni ihuriro ry'amamituwalite akorera mu murongo twebwe twumva utari mwiza. Twumva ko utari mwiza kubera iki? Suko atari abanyamurenge, suko atari beza, suko wenda batifuza gukora neza, ariko hari ikintu batishutseho kubera za mpamvu nakubwiye. Abenshi aho baherereye, abenshi icyo batekereza. Buriya dufite abantu batetswe batari bari amateka bafashe ariya yabigobogo. Hari andi mateka yatetswe mu bitekerezo. Ayo mateka yatetswe mu bitekerezo rero niyo ajyana abandi benshi. Noneho bamara bakarebera muri bwa bwinshi bakavuga ngo navuganye na runaka avuga biriya, mvuga na runaka avuga biriya. Ko nuvuga ngo abantu benshi, tugaruke kandi muri bwa bindi ubwinshi, abantu benshi bavuga ko ikibazo dufite ni murere yo muri 90 yo muri 64 akaba ariyo bavuga. Noneho kwanga kugaruka ku kibazo nyacyo dufite uyu munsi wa none. Ubushe bigeze bwikoraho intambara za murere ngo abantu batabonye. Nshaka gusobanura ko wa munyamakuru we, ntabwo intambara duhe turwana uyu munsi wa none ari intambara ya murere. Intambara ya murere yarabaye, kandi imaze kuba abayigizemo uruhare runini bariya turimo kurwana uyu munsi wa none. Ariko turimo kurwana uyu munsi wa none, icyo bari bagendereye icyo gihe
si cyo bagendereye none. mukabona ko ari ikibitera icyabateye kurwana icyo gihe si cyo kirimo kubatera kurwana none. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Mbere kuri Murere abanyamurenge n'abapfurero n'ababembe abanyinto abarega abashi n'abandi bose twese nubwo nacyo nari nkiri umwana nari ntaranavuka rero nasaze navutse muri izo ntambara. Izo ntambara bose bari hamwe, ariko kubera ko mu ntambara haza habamwo abanyamafuti. Burya umuntu wese amafuti ayakora aho ari, kandi uwavukanye amafuti nyine arayakurana akenshi iyo atabonye abamubwira inama hakiri kare. Noneho ababembe bamwe bafata inka z'umunyamurenge barazirya, menya batanariye na nyinshi, bashobora kuba barariye imwe kubera ko icyo gihe kuvuga ngo umuntu yafashe inka y'umunyamurenge cyari ikibazo. Bagombaga kuyica ari uko nyirayo yapfuye, bagombaga kwitwara ari uko nyirayo atakiriho, kandi urumva bari bashonje, ntibahingaga ntibagiraga gute. Noneho bafashe inka ye, uzumva hari umusaza waciye umugani aravuga ngo habayeho impango, ngo impango nyinshi zarateye, ngo habe niyo guhunga mu nka ngo nayo yarateye. Bivuze ko nubwo washobora guhura n'intare, nubwo washobora guhura n'abantu igitero, ntiwashoboraga guhungirira inka uti inka bizavugwe hehe ko wataye inka, aho kuti inka wagombaga kuhata umutwe wawe cyangwa kwasiga ubuzima. Iyo niyo yari filozofi y'abanyamurenge, ni ukuvuga ngo inka bwari ubuzima bwa buri munsi, kandi ntashobora kumutandukanya n'inka usibye urupfu. Noneho rero uwo mugabo inka ze yanga kuziribwa, yanze kuziribwa rero bararwana baramwica. Uwo mugabo niho intambara yatangiye. Abanyamurenge bose kubera ko bari umwe bahita bidesolidariza na Murere na Cyacama. Bamaze kwidesolidariza babaga bagiye ukwabo, noneho barwana na yandi moko kubera ko bari bavuye mu Cyama, kuko iyo ntuza yari yarafashe Kivu yose. Murere niwe yari Pierre Murere niwe wari uyoboye, yari yarafashe Kivu yose presque. Noneho bavuyega mu batangiraga no kurwana mu buto n'abagenda rwana abanyamurenge bamaze kugera kuri Sintashye, noneho birubura muri leta. Mu buto yamaze gusa nkaho agenda atsinda, noneho barwanira ku ruhande rwa leta. Kubera ko twabuze ubwenge, uyu munsi turarwanira ku ruhande rutari urwa leta kubera ko twabuze ubwenge. Ariko abasaza bacu mbere babibonye kare, bahita bajya ku ruhande rwa leta, ariko twebwe turarwanya leta. Ibyago dufite n'ibyo, nubwo hariho ibindi bitwizanira, ariko natwe hari ibindi twijyanamo. Nubwo leta ari nyantege ngeye, rero yananirwa kugukiza, ariko ntiyananirwa kukwica. Yego. Naho ngaho niho hagiye hazamwo ibibazo. Turacari kuri gakondo. Iyi gakondo niyo twari duhereyeho. Gakondo ntabwo ari mutuality. Ntabwo ari mutuality. Gakondo amava n'amavuko yayo ndatekereza ko wenda wayakurikiye, yatangiye ari groupe ya WhatsApp. Iyo groupe ya WhatsApp yashakaga iki? Yashakaga gukorodona, guhuza ibikorwa by'abanyamurenge bose byagombaga kuva hirya no hino muri za mitorite zitandukanye cyangwa se amasosiyete atandukanye y'abanyamurenge bigana hehe gutabara iwacu, kubera ko intambara yari yavutse. Zira ntambara uzi ko zatangiye muri 2016 yari irangira, no zishinga 2017. Noneho ubwo muri 2017 nibwo havutse icyo bita Banyamurenge Global Network. Iyi Banyamurenge Global Network yari groupe ya WhatsApp, yabaye initié n'abantu bari hariya mu Rwanda n'abari Kinshasa
kandi abo bose ni abantu umuntu yakwita mu Giswahili watifu, ni abantu bakorera mu kwaha kwa FPR. Noneho rero abangaba basansibiliza abagenzi babo, bababwira ko bagomba gukora ikintu kimwe bakiyunga, kandi mu by'uko cyari igitekerezo gaciza umuntu wese ashobora kuvuga ukumva gifite n'ikizima pe. Kuba ngo bose biyunge bashire hamwe, bafate ubushobozi bwabo babukanarize bugende buje butabara hari iwacu. Urumva hari igitekerezo kiruta icyo cyari igitekerezo cyiza cyane. Ariko amafaranga yavuye hano ya mbere bahise bajyana kuyavuga muri FPR. Abariho batanga gutanga raporo y'ibyavuye muri iyi BGN, amafaranga yavuye hirya no hino. Iyo abona abanyamurenge batanga raporo muri FPR. Isosi kandi bihuriye n'abanyamurenge. Urega nawe ngaho ibaze. None bamara gutanga iyi raporo, aya mafaranga bakabona kwemeza ngo aya ngaya aragura ibirengeti, aya ngaya aragura amabati. FPR akaba ari bapangira. Ni bapangira. Yego. None bara kubapangira, noneho bakabona gukora ibyo babapangiye. Nimba bafite uruhare muri bya bintu bibiri wacu. Urumva babapangira ibintu bishobora kubabera imbogamizi. Rero barashaka kubapangira ibintu bizobiyumvira kwiti cyane, ibintu bizabihutishiriza umugambi wabo. Yego. Abaruko nguko rero gakondo iyo ico bita wabita gakondo ni BGN. Noneho iyi BGN kugira ngo babihimbaraga kandi abantu biyumve ko ari ibintu byabo barimo. Noneho yari groupe nako ya WhatsApp yahuzaga abayobozi baba mutuality, ntabwo yari mutuality ukwaye. Yahuzaga abayobozi baba mutuality atandukanye cyangwa se amasosiyete y'abanyamurenge ari ku migabane itandukanye. Yego. Noneho bamaze guhura kugira ngo bafate ahava ubushobozi bufatika, bahita bemeza ko perezida wa BGN, perezida w'amahoro, automatiquement il est le président wa BGN. Mahoro yingi korera hano. Mahoro yingi kera nayo bayihujije na gakondo na BGN. Niyo bashakaga, niyo yatagitingwaga. Urumva hariho ubuyobozi bwa mahoro. Hakaba ubuyobozi bwa mutualite ya Kigali. Hari ubuyobozi bwa Australia. Hari ubuyobozi bwa Europe. Nimba buhari Europe cyangwa se n'uduce ububirigi, ubuholandi n'ibindi. Yego. Aya maperezida yose arahura. Abari yakora icyo bita BGN. Ariko ni groupe ya WhatsApp ibahuza, ibafasha kuzaza baganira uburyo bwo gukorodona biryo bikorwa, ubufasha bugomba kuzaza buva hirya no hino bujiri ya ruguru. Yego. Noneho bamare kugira bemeza ko uzaba perezida w'amahoro automatiquement il est le président wa BGN. Niko rwaganje yabaye perezida wa BGN bwa mbere, rwaganje uyu nguyu w'amahoro. Ngo iyi BGN yavutse ku bwa rwaganje ari we perezida w'amahoro. Noneho ngo amare kuba perezida w'amahoro bakoza amatora, ngo amare gukora amatora hano muri mahoro hatambuka uwitwa Gahakanyi. Gahakanyi ntibahita bamugira perezida wa BGN kubera ko batemeraga Gahakanyi ijana ku ijana ko ashobora gukora muri wa murongo wa rwaganje. N'ubundi rwaganje asigaye ari perezida wa BGN. Yamuvuyeho aterero, yaje kubuvaho ari uko twagiye kwitahuka bwa mbere. Dutanze ikiganiro, mu dutange ikiganiro rwaganje atwandikira ibarwa itwiyama. Numva turi kumwe n'abankumbuye nk'abariya, noneho aratwiyamye, ibarwa ndende cyane. Naracumbishije ikiganiro cyo kuri barangize, noneho replique yacu turabaza se ubundi uyandika ngani ko perezida BGN, perezida w'amahoro ari we perezida wa BGN uyaje nkande. Nicyo gihe yakoze remise na Gahakanyi.
noneho rero Bwakanyi agendera muri iyo BGN nawe arayobora kugeza arangije, noneho Adera yinjiramo. Ariko Adera yinjiramo twaratangiye kugaragaza ko iyi BGN ifite intego zitari nziza, yari mu itangira yari nziza, ariko icyo bashaka niki ni gufata ubuyobozi bwose bw'abanyamurenge aho buri hirya no hino kugira ngo babashe kubumanipira. Noneho rero haza kuza inama yabereye mu Bubiligi, inama yabereye mu Bubiligi n'abari aba honorable Nyarugabo bagombaga kuzamo, ndetse bamutora nka Nyarugabo kuba ari gukorodona ibikorwa byose bijyanye n'ubufasha bw'amafaranga, kandi atari yagiye no mu nama, yagombaga kuza ndi abakije, ariko bamutora n'ubundi umva ko byari byapanzwe. Bamwe bava mu Rwanda, abandi bava hano, abandi bava i Buraya, abandi bahura mu Bubiligi. Maze guhura mu Bubiligi bemeza ko iyo BGN ikomeza, ariko no kubera ko BGN yari maze gutangira gushyirwa mu majwi, abari ko batekereza rero kuyihindura izina. Noneho Mahoro Adera amaze kujyaho avuga ko we BGN dayeri ntiyemewe mu buryo bw'amategeko n'ibiki, batangira gushakisha uburyo babaga. Noneho icyo gihe bahita rero bayihindura bayita Gakondo, ariko toujours inshingano ni zazindi nta cyahinduye. Nuvuga ngo bahinduye izina kugira gusa noneho ngo bereka abantu ko basa n'abahinduye, ariko hazi ikindi kintu gishya. Kandi ibyo ngibyo rero izo ni inzira za FPR, izo ni inzira za FPR. Iyo bakoresheje RCD ngo babone itanga umusaruro, bayikubitaho bayivanaho bashyiraho CNDP, babonye itazana umusaruro cyangwa se ibyo bari bayitegerejeho babirambiwe cyangwa se babigezeho, bazana M23 ya mbere n'iya kabiri. Si ibyo gusa, bazanye ibyo bitaza umoja bagiye muri leta, umoja wetu Amani leo bazaho kimia 1 kimia 2. Ibyo byose ni impindo za FPR zigenda zidistiller abantu. Rero n'abangaba nabo mu gitabo Gakondo uyu munsi none mukayita mutualité, ariko ce n'est pas une mutualité, iye ntabwo ririya ni ihuriro rigamije gukontorora abanyamurenge. Ukiraho ndabaza gatoya kuko ndake ko Amani leo ishobora kuba yarabaye mu maso yanje ndeba mbona mpari aha ico gihe nabanaga na General Masunzu ibuka bakikomanda rejo. Ndibuka igihe bohereje Makenga ibukavu nari mpari, ndibuka igihe bagiye mu nama za Goma nari mpari. Sinzi ni gute kandi izo bishobora bihuye kandi na FPR mu buhe buryo. Iyo bavuga Amani leo ugira ngo Amani leo ni na Amani leo na Mahoro ya none nta uzi ko byabaye gusara abanyekongo gusa bonyine ubwabo. Just niko kuko mbona bara mu M23 na nta nubwo ari kiri mu M23 ahubwo ari kiri iriya ya Laurent ari CNDP. Noneho igihe boherejega uyu Makenga ibukavu, ndibuka ko bakora bavuga ngo bakore bashakishira iri Amani leo ncugiye bamasozo bajaga mu namba za Goma, ariko nziko nawe ntabwo yabyumvishije neza, nziko ari ukuntu byaje ku nkunda oya Masunzu ibyo bakoraga byose habaga harimo kurwanya Masunzu. Yego. Ngo kuva Masunzu yarwana na Dani Gapfizi Uvira, ngo ari muri za 2 gutya na kangahe 2002 2002. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi wa none Masunzu arashakishwa, Masunzu arahigwa. Iyo wumva ageze kuri Goma agiye mu kibazo cy'iwacu agasubirayo kuri Goma, utekereza ko ari kiba cyabaye, haba habayeho bwa bufatanye bwa babandi uvuga ngo bazamwe gute abanyarwanda. Iyo Amani leo jewe namenye ndi mu Rwanda, kandi yari abanyarwanda n'ingabo za Kongo. Bashaka kuvuga iki? Abanyarwanda bashira imbere ikintu cy'intera hamwe, bakavuga ngo intera hamwe ngo ziri muri Kongo mu mashamba ya Kongo, akarizo bitwaza muri make. Nese intera hamwe batamaze chef d'état major mu mwaka wose bamaze Kinshasa, chef d'état major ari umunyarwanda. Izo ntera hamwe zasigaye he? Ni gute Kabarebe ya chef d'état major akamara umwaka ari chef d'état major muri Kongo, ni gute atamazeho intera hamwe avuga ngo barimo gushaka uyu munsi wa none. Naho iyo operation rugaje ngo se iburaho n'u Rwanda gute, ahubwo ni operation y'abanyarwanda yateguwe n'u Rwanda noneho ikayisoreza muri Kongo, ariko nyine bakitwaza
za mpamvu zabo zanyurajwe bahora bitwaza zo kurwanya interahamwe, zo gushakisha interahamwe mu mashyamba, ibintu nk'ibyo. Ariko bagamije gusahura imitungo ya Kongo, bagamije gutera imyiryane muri Kongo. Ni nayo mpamvu rero iyi gakondo, kubera ko ifitanye isano n'abantu bakorana n'u Rwanda, n'abantu bari mu kwaha ku Rwanda, nicyo gituma usanga iyi gakondo ishaka kuyitirira kuba iyobora abanyamurenge bose, kugira ngo abashe kubapfundikiranira mu kintu kimwe. Nicyo gituma uri mu kubona ama intervention yabo ko barandika amabarwa ngo yo kurwanira ngo commune Minembwe. Ese commune Minembwe ni abanyamurenge? Commune Minembwe ntabwo ari abanyamurenge. Commune Minembwe ni commune y'abaturage batuye muri karagace bose, ntabwo ari abanyamurenge. Ngo umwembe utuye hariya muri ya commune nawe iramureba, umufurero watuye niyiwe. Nta mpamvu rero y'umunyamurenge kwirirwa rwanira commune inantite ya leta, uko no kudusubiza inyuma. Bashaka kudusubiza inyuma tout simplement. Baba bashaka impamvu, sindeza ko kudusubiza inyuma komutere, baba bashaka impamvu ituma abantu abanyamurenge cyane birevorota, bakumva ko leta ya Kongo ibamereye nabi, noneho kugira ngo bajoininge umugambi wabo wo gusanga u Rwanda, kugira ngo noneho bongere kandi bafate rya zina ry'abanyamurenge, bongere barishire hari imbere barirwanisha. Nicyo ngicyo nicyo rero abanyarwanda baba bashaka. Ngo uyu munsi wa none ko barashaka kuducunda kuri batwirukane mu gihugu, nyamara kutuvana hariya bakatuzana mu Rwanda, noneho cyangwa bakadukura mu gihugu, noneho badusensibiliza tubwire ko tugomba gusubira mu gihugu, kurwanira igihugu cyacu. Kandi kurwanira igihugu cyacu ntabwo tugiye kurwanira igihugu cyacu, ahubwo nibo kugira ngo babone izina batwara bajya kurwana hari iwacu no kujya gusahura no gukora ibindi bikorwa bashaka kuhakorera. Nuko niko abanyarwanda babikora. None rero bagakoresha icyo bita rya zina ry'ihuriro bita mu ry'abanyamurenge bose rya gakondo. Iyo gakondo icyo tuzasanga ngo bararwanira ngo commune, ngo baraneka ngo commune Minembwe, ngo gukora commune Minembwe, ngo kureza n'abanyamurenge. Kumva ibyo bintu bihuye, ahubwo ntibavuge ko gukora genocide y'abanyamurenge ari icyaha, ko leta igomba kubihanirwa nimba ibifitemo uruhare cyangwa irebera, cyangwa se nimba abandi bose babigizemo uruhare bagomba kubihanirwa cyangwa se bagakurikirana. Ariko ababifitemo uruhare bazi neza ko bafitemo uruhare tibashobora kubavuga, kuko niba hari abagize uruhare muri biriya bintu bya genocide ikorerwa abanyamurenge, n'u Rwanda ruza ku isonga. Abandi bose baza ari ibyuririzi, ariko u Rwanda nirwo ruza ku isonga, nirwo nabiteguye kuva ryari, kuva mu 1996 nibwo umugambi wasohotse. Ariko se wari uteguwe, ngo wari wateguwe mbere, ariko muri 1996 mu kwezi kwa 12 nibwo uyu mugambi wamenyekanye. Umaze kumenyekana rero bashaka uburyo bapfundikirana abanyamurenge ngo ntibazabishira ahagaragara, bashaka uburyo bapfundikirana abanyamurenge ntibakazabivuge. Uwibaza umuntu wo kwica amara akubwira ngo ntuzabivuge, umuntu wo gusenyera amara akubwira ngo ntuzabivuge. C'est-à-dire twabuze ubwenge, kubera ko twabuze ubwenge Imana iraturetse. Rero ngatekereza ko icyo wita gakondo rero muri makeya cyo nakubwira no gakondo ntabwo ari ihuriro ry'abanyamurenge bose, nta nubwo ari imitorete y'abanyamurenge, ahubwo nishira hamwe n'ihuriro ry'amashira hamwe y'abanyamurenge akorera mu kwaha kw'abari abantu, wenda ndashatse kuvuga mu mazina yabo. Bivuga ko amafaranga twese dutoza hangaha haca amafaranga ava hano muri iki gihugu abanza n'ubundi agaca mu maboko y'abo bantu, kubera ko bubatse systeme badashaka kwimenyekana kandi yo gushaka ku exploit umunyamurenge. Inama yabereye hano Indiana ntabwo nayibayemo. Uzi ko njewe bahise bankura ku rubuga rwabo ngo n'urw'amahoro, ngo urubuga rw'umuhanda wa Indiana bahise barwita urubuga rw'umuhanda, bahise barwita ngo urubuga rw'amahoro. Nuvuga ngo ubuyine muri Indiana dufite ni mahoro gusa, ntabwo ari mahoro gusa, dufite
abari muri mahoro tukagira n'abari muri Banyamulenge Mutualité nuvuga ngo dufite imbuga zitandukanye. None muri izi mbuga zitandukanye gusa bo ntibaza umubare wacu kubera ko twebwe twari ku rubuga rwabo nyine turuzi uko bangana n'abahari, ariko noneho ntibaze abo bari kumwe bari ku ruhande rwacu cyangwa se turi kumwe, kuko ntibarefutinze bagumye aho bakomeza gukurikirana ibikorwa nyine barebera hamwe kugira ngo bakomeze babone ibihe bikorwa, ariko turi kumwe hano. Ngo dufite imbuga zibiri z'umuhana umwe, mu gihe ahandi abantu bose bari ku mbuga bari ku rubuga rw'umuhana, ariko ukorera muri Mutualité agakorera muri Mutualité ibikorwa bijyanye na Mutualité, ukorera muri mahoro agakorera muri mahoro ibikorwa bya mahoro, ariko bageze ku bukwe bwo mu muhana, bageze ku bikorwa by'umuhana, abo bose babikorera hariya mu muhana, ntabwo ari mahoro, umuhana witwa mahoro. Umuhana ni umuhana, ariko noneho ushobora kubamo abayoboke ba mahoro, ukabona abayoboke bantu, ariko bagera ku bikorwa bahuriyeho nk'umuhana bakabikorera hamwe, ariko hano siko babigenje. None rero bamaze kubifata gutyo, ntibantumiye mu nama yagombaga kuza hano. Noneho baragenda ngo bagere ku munota wa nyuma ku cyumweru bashaka kubona n'abaturage, bampamagara ko ngomba kuza muri iyo nama y'abaturage ba mahoro. Noneho babyita inama y'umuhana. Noneho base ubaye umuhana gute? Batoya ati noneho barakira abantu bose batitaye ko ari muri mahoro cyangwa se atari muri mahoro, inama y'umuhana cyangwa ari Mutualité, inama y'umuhana. Ndabwira ati sasa mubimbuye mukereje, kuko numvaga ndafite courage yo kubijamo, ko nanze ko n'ubundi ntacyo bakora. Noneho abagiye muri iyo nama bagarutse niko baraje hano barambwira bati noneho uzi amakuru, twabajije abantu ko bagomba kuduha kukibaduha raporo y'amafaranga dutanga ibikorwa by'amahoro bigenda gute. Atuzi igisubizo baduhaye ngo batubwiye ko ngo computer yahiye. Noneho bavuze gutyo babinsangishije hano mu rugo, ntabwo nigeze ni déplacer, ariko baraje barambwira ngo computer yarahiye, ngo urabona ngo wari ufite amadoni. Ngabaze nimba computer tuvuge computer secrétaire yarahiye, niya comptable yarahiye, nimba comptable yarahiye, ya secrétaire yarahiye, nimba izo zombi zarahiye, niya president yarahiye, nubango computer nubango raporo ibikwa muri computer imwe. Nukuvuga ngo ni kwa kuyoboza ya marari uko no kuyobisha ya gakondo biriya bikorwa bikorerwamo. Nukuvuga ngo ibyo waruvuze ngo nubundi amafaranga ngo se agenda hahantu, wenda ashobora kuja aja hahantu cyangwa se ntajeyo, icyo ngicyo sinagihamya 100% kubera ko icyo nahamije na amafaranga nabonye yabaye ya reportinzwe nibereye mu Rwanda. Icyo gihe nari mpari, yego amafaranga bayi reportinga nari mpari, ariko nyuma yaho bashobora kubera ko byagaragaye nabi cyangwa se bikavugwa, bashobora reportinga mu zindi nzira, ariko naho bayacisha numva hahari. Ariko ikihari cyo nuko ibikorwa by'amahoro mu byukuri sinshobora kubyinjiramo, ariko hari cyo tukiri kumwe twagayaga, kuko amafaranga twatangaga bwaracaga bakatubwira ngo abantu barwaye bwaki, watekereza umubare w'amafaranga dufite kuri konti, watekereza amafaranga yinjiye muri kwezi, watekereza umubare w'abanyamurenge bari basigaye mu Minembwe batubwira ko bashobora kwicwa na bwaki, bakongera bagaterura abasaza ngo babyimbye amatama ngo kubera ko inka zapfuye ngo babuze amata cyangwa se babuze ibiryo bishobora bifite intungamubiri, babuze n'ibiryo gusa bibahaza tout simplement, kuko baguraga nk'imifuka wenda nk'ijana 200. Abantu bazagenda bagabana agafuko gasanga kakanye wenda nk'abantu 4 cyangwa se nk'amafamiye 4. Noneho wareba amafaranga dutanga n'amafaranga yatanzwe muri special bari bisine iyo gakondo, izindi special zaje kuza nyuma, ayo mafaranga ni gute abantu bashobora kuyacaho bakarwara bwaki? Ngo amafaranga atatanzwe uri raporo akoreshwa uko buri wese yishakiye, kuko buriya umuntu n'umuntu ntibakazakubishye ko aho umuntu uri parfait, nta muntu uri parfait ubaho. Burya umuntu wese arikunda, umuntu wese ni nyamaswa kimwe n'izindi,
usanga inyamaswa zihuriye ku kintu ifite imbaraga niyibanza kurya igahaga nyiri uvundi nyiri kato yamara guhaga izindi zishobora nazo kuza kurya nyine nyuma utwage dutakara rero n'abantu ni kuriya bameze abenshi noneho rero kuba habaye icyo kintu cyo kutatanga amafaranga raporo amafaranga aho ajya ntimushobora kuyamenya ariko ikigaragara kandi cyatugaragariye nuko twabasabye kenshi ko duhura tukabiganiraho ari ayo mafaranga ari ayo macakubiri baremaga baranze ko tubikora mbere y'uko turema uyu muryango rero mu byatumye uyu muryango baho nuko Mahoro itashakaga ko dukora ibintu byo kwegeranya ubushobozi bushobora kuba buriho noneho ngo bukore mu buryo buri bwo muri transparency tumaze gusanga aho tubiganireho inshuro nyinshi bagezeho batubaza ngo se murashaka murifuza ko hazamwe umuntu wanyu akaza muri iyi komite izi ya sociale itanga amafaranga kugira ngo azabaha raporo azaduha raporo tutoya twibwise icyo dushaka turifuza gusa ko mukora amafaranga ku buryo mutashyiramo amacakubiri nimudashyiramo amacakubiri twebwe tuzabimenyera kuri tele turiyo tubaza abantu kuri tele tubabaza ngo se mwebwe ku ruhande rwanyu hari icyo mwabonye bakatubwira ngo bakibonye cyangwa ntibakibonye batubwiye ko batakibonye ni ngombwa se ngo tubaze tuzanungutse gupfupfuranira ahangaha ni mubikore mwebwe gusa muheza abantu bose urusaku nyine wasanga ngo runaka ntazarwana none se ubu nyine uwavuga ngo ninde uhaye u Rwanda kuba batera hejuru ngo ntibaheza runaka amafaranga ngo kubera ko adahaye Rwanda uhaye u Rwanda ninde bayaha amafaranga ntatangwa yigeze ahagarara tuvuge ko se abari badahe barwana nta mafaranga barimo kubaha nta bufasha barimo kubaha nimba barimo kubaha ubufasha ko bararwana nimba bahe Rwanda barwanye ko tutabonye bara sawa rero noneho ubwo ngubu gakondo tumenye ko ari uko ikora ari uko imeze kubera ko n'ubundi bigenda bigaragara n'ubundi kuko ntitubona raporo y'Amahoro itanga mu bantu bose nubwo tumaze iminsi dukora muri Mahoro turimo turabayoboke bayo ariko nta munsi turabona raporo y'Amahoro uko yakoze uko bimeze. Reka dufate kino ikibazo ufite rero shaka kukubaza iyi mituwalite ikorera ahantu hangana gute ifite ibihe mbese ibyicaro byaho mbese nk'amastate ibihugu ishobora kubirimwo wenda ni nkahe urakoze kuba bari icyo kibazo Banyamulenge mituwalite iri ku isi yose iri ku isi yose ariko hakaba ibice bibiri navuga imaze kujya ku rwego rwa ku mugaragaro mu buryo bukurikije amategeko yego aho ngaho ni hano USA na Canada ahandi byacyari muri process ntibarashyiramo imbaraga zo gushaka ibyangombwa ariko turakorana ibikorwa binyuranye turaganira tuhuriza hamwe imisanzu ariko bakaba batarajya hagaragara ku rwego rufatika ariko turi kumwe kandi tuganya ko ejo n'ejo bundi nabo ubwabo bazaba bafashe ya mbere mu gushaka ibyangombwa kuko ibyangombwa bishakirwa mu mastate icyo dushobora gukora wenda ni uguhuriza hamwe gusa ibikorwa ariko hagomba kuba buri state yagiye yishyiraho cyangwa se buri gihugu cyishyiraho ihuriro ryabo y'Abanyamulenge mituwalite ariko rishingiye ku mategeko agenga cya gihugu ari mu rwego rero twebwe nibwo twabanje hakurikiyeho Canada ubwo buraca ahandi naho hafashe ya mbere kuko tugenda tubiganira n'abantu benshi hari abaduhamagara bifuza kujoyininga hari abari za Uvira ndetse bifuza gukorana natwe hakaba bari Bukavu bifuza gukorana natwe hakaba bari muri Kenya mu Bugande no mu bindi bihugu za Australia bamwe na bamwe barabyifuza ariko cyane cyane muri Afrika kurusha ahandi hose ni Buraya nabo numva ubushize harabo twaganiriye bashaka ko twashyira hamwe tugahuriza imbaraga hamwe kugira ngo tubashe gukora icyo dukora
tekereza rero ko ari muri urwo rwego nagusubiza. Tugera ku musozo w'ikiganiro cyacu hariho ikibazo cyangwa se ikibazo ushaka kubaza. Hariho abantu nyine bumva igitekerezo cyanyu kuko wari ubivuze bifuza kujoyininga iyi mituwalite, bakeneye kuyijamo kuko kubera ko ibitekerezo byanyu wenda bishobora kuba byarashimisha imitima yabo no kugendera no kumva ko ariyo ikora nk'uko bo bashaka. Kuko ni benshi barambe ko mahoro ikora. Amahoro ntabwo ikoresha ibintu biri mu kuri, muzukuri iyo birebye. Ni benshi bayinenga, ni benshi banenga imikorere yayo kubera ko itabohoka ngo ivuge ikintu ikivimuzi, ivuge yumve ko nayo iri mu mitwe, mbese niko nabivuga, iri mu bantu b'abayobozi bakuriye abanyamurenge ku rugero, ariko ntiyifuza kubwira abanyamurenge ukuri uko kumeze. Ariko rero ndashaka kubaza kuri iyi mituwalite abantu bakeneye kuyijoyininga, abantu rero bakeneye kuyijoyininga, ni iki mwabizeza kugira ngo babashe kurushaho gukunda mituwalite? Ubize neza kubaza iki kibazo. Mituwalite icyaduhagurukije cya mbere biri mu bice bine niko nabyita. Hari ingingo ziri mu mategeko yego, ariko kandi hari impamvu zine zifatika zatumye cyangwa se umuntu ashobora kubwira abandi cyangwa se ukabwira undi akumva ko ibyo mukora bifite icyerekezo. Yego. Ingingo ya mbere nuko twiyemeje kurwanya amacakubiri. Iyo ni ingingo tugenderaho, niyo twahagurukiye kugira ngo turwanye icyitwa amacakubiri. Ikindi cya kabiri wari ukomojeho cy'uko mahoro itavuga ukuri cyangwa se itakora ibintu nk'uko wenda byakagombye. Twebwe twatekereje ko mu byo tugomba gukora kandi twarabitangiye kandi uko turabikora. Dutekereza ko mu mezi cyangwa se mu kwezi gushize kwa munani mwabonye ibarwa twandikiye ibihugu, perezida wa Amerika, perezida wa Kongo, perezida wa Tanzania, Uganda, u Rwanda, za Kenya, kandi buri gihugu twandikiye urwandiko twakikishije ko turugejeje muri ambasade ya cya gihugu hano muri Amerika, ku buryo tumenya n'amasaha rwinjiriye ko banarwakiriye. Yego. Icyo twagombaga gukora cyari icyo. Kandi rero muri iyo barwa yacu twatanze impamvu zitumye twandika ibarwa, nuko tubibona tudaciye ku ruhande ngo batazavuga ngo u Rwanda ngo rwahamagaye ngo rwagize gute. Tekereza ko iyo ni impamvu ya kabiri yatumye duhaguruka kugira ngo dushireho mituwalite. Kandi n'uwo twayibwira si ukuyimubwira gusa, nabo barayibonera. Nabo ngabo bashaka kujoyininga baracyafite ubwoba gusa, kuko buriya hari systeme yo kubikamo abantu ubwoba. Ugasanga abantu bababitsemo ubwoba, amara kwabikamo ubwoba ukagira ngo none nukora ikintu hari icyuba. Abantu baracyari muri ubwo bwoba, ariko aho buzagenda butamuruka, ubwoba bugenda butamuruka gahoro gahoro, noneho bwagenda butamuruka abantu bakarushaho kubona, bakava muri cya kintu cy'ubwinshi, noneho umuntu akatangira gukurikira rezo, impamvu ifatika ivuye mu bwenge, ivuye mu mitekerereze, ivuye mu kureba ahari ukuri n'ahari ikinyoma. Rero ikinyoma kirihuta pe, ariko ukuri kuza kwitonze, ariko nubwo kugenda kwitonze kugera iyo kugomba kugera. Niyo busanze kwa cya kinyoma cyarahawe intebe, gihita kikwigizayo, noneho ukuri kugahabwa intebe. Uhabwa intebe gutinze, ariko kuraza kwayifata kandi kukagera ku bintu bifatika. Muri urwo rwego rero twafashe iyo ngingo ya kabiri
ingingo ya gatatu nuko twirinze cyangwa se twatekereje ko tutagomba kuyoborwa n'abantu bari hanze y'umuryango wacu batari abanyamurenge, sote batari abanyamurenge cyangwa abanyamurenge bakoreshejwe n'abandi ngo baze kutuyoborera umuryango, kudupfukirana cyangwa se kudupfunyikira. Icyo ngicyo kiri mu cyo tubwira abantu kandi nabo bazibonera ubwabo. Suko tugomba gusa kubivuga gusa ku magambo. Ariko umuntu azavuga ngo njyewe ngo ndi ministre, ngo kubera ko ndi ministre ngo ndakujana mu mafuti kandi ugomba kuyagenderamo kubera ko njyewe ukubwiye ndi ministre. No. Agomba kuduha inama nka ministre. Ariko tukisigira twebwe rumu kandi nabo ntayoboye ibitavuga ibidafite ubwenge. Tukisigira rumu yacu yo kuanaliza ibi ministre yavuze. Yego. Bijyanye n'ibi twihaye n'intego, ibi runaka yazanye nk'inama bijyanye n'ibi twasanga birajyanye, inama yitwikurikiza. Icyo si gitangaza. Dukeneye inama, dukeneye kuganira n'abantu, dukeneye ibitekerezo byubaka, byaba by'abapasiteri, byaba by'abaministre, byaba by'abadepite, byaba by'abantu bo hasi, byaba by'urubyiruko, byaba by'abadamu, byaba by'abagabo. Ibyo byose turabikeneye, ariko mu byo tubikeneye tugomba kubishyiramo ubwenge. Bitari kuvuga gusa ngo kubera ko muje muri benshi ngo muraza ngo muhite musunika ngo muri benshi gusa mubwire guta ngo niko abantu benshi bavuze, ubu niko abantu bose ngo niko abantu benshi bavuze, ngo urabona niko abantu benshi batekereza. Tugomba kuva muri ibyo bintu by'ubwo ubwo n'ubujiji, tugomba kuva mu kintu cy'ubujiji cyo guhera abantu benshi, ahubwo tukajya mu kintu cyo gutekereza no kujya inama no kwibaza nimba ibi bintu ari byo. Uzi ko umuntu ashaka kukubwira ariko we nje ku cyanyuma ariko maze kukubwira icyo ngicyo. Nunda musobanurira ibintu nabimubwira, arambwira ngo ibyo uvuze ni ukuri, ariko isi yarahengana. Ngo amarambwira ngo arambaza ngo se none utekereza ko uzahenga muri isi yahengamye? Wakurikiye abandi. None ndabaza ndako nawe ugendere mu kigare, ni ukuri kandi gafashije. Nabwo rese ariko uremera ko ibintu ubwo yari ukuri? Ati ni ukuri, ndabyemera. None ntukuri ngendere mu kinyoma kubera ko ari cyabenshi. Kuvuga ngo uyu ndakubwiye ngo uzana ngo yandi marezo. No, tugende systematique akantu ku kandi. Ngo none se ngutekereza ko uzahengamura isi wenyine? Ndakubwira ni nindahenga muri isi izahengame yonyine, ariko ntimbengamane. Waje kwensista ndamubwira se uracyafite gahunda yo kujya mu ijuru. Ibi dukora byose turacisigiye rumu yo kujya mu ijuru. Ese kumbwira ngo isi yarahengamye nanje mpengamane nayo, ese ni mpengamana n'isi ubwo nzaba ngifite ijuru? Tadire mu byo dukora byose tugomba gushingira ku kuri. Yego. Tugomba guhabwa inama z'abantu, titugendere mu kigare gusa cy'abantu. Inama z'abantu benshi turazikeneye. Inama z'abantu benshi ni nziza, inama z'abantu benshi zirubaka, ariko zubaka iyo ubasha gufata za nama zose ukazegeranya, ukazisheburura, ukazikuramo inzima n'izipfuye. Wamara kuzikuramo inzima, wamara kuzegeranya, kuko umashobora kuguha inama y'igice, undi akazana ikindi gice akacyongera kuri cya kindi, undi akazana ikindi akacyongera kuri cya kindi. Ariko hagati y'ibi bice bizima hari abandi nk'ijana bashobora kugenda barobekamo utundi duce twose tusa nkaho tutameze neza. Noneho twa duce ukaba ubasha kudukuramo, twa tundi wadukuramo tutameze neza, ugahuza ibi bice bimeze neza, bikavukamo ikintu kizima kandi kagira umusaruro benshi. N'abarya bose bari batanze inama zitarizo bakaza bati kumbe ibi bintu uyu muntu yari mukuri. Nuko niko bimeze. Rero kwirinda abo hanze rero nicyo twabivuga, si ukubirinda ngo dushaka abantu ko batugana, ariko turirinda kuyoborwa n'abantu gusa ngo kubera ko bafite amazina runaka, kubera ko bahagaze mu murongo runaka, kubera ko bitwaje abantu benshi, kubera ko abantu benshi babumva. Bashobora kubumva batari mukuri, bashobora kubatwara mu kigare batari mukuri,
yego rero iyo iya nyuma rero dutekereza no kuzakoresha umutungo neza w'abanyamuryango ni ukuvuga ngo twebwe inama iraterana igakora ikemeza aho amafaranga agomba kuja igikorwa agomba kujyaho yarangiza kwemeza cya gikorwa hagashingwa abantu runaka bagomba gukora cya gikorwa barangiza bakazagarura raporo hano mu nama ya executive asanga ari ngombwa kubishyira muri assemblée ariko bagashyiraho na raporo yanditse ku buryo uzakenera kuza kuyireba azaza akayireba ntiyakenera gushyiraho audite izaza bakore audite bavuga ngo aya mafaranga yakoze iki ariko rero ko abantu bafite amafaranga za miliyoni barangiza abantu bakicwa na bwaki nabyo ntibyaba ari byiza muri makeya ndatekereza ko ari izo ngingo ko ari 4 nizo zishingiro zizatuma tubasha kubwira abantu tukabumvisha kandi noneho n'abari bafite ubwoba bagatinyuka kubera ko bazaba bazi ko ibyo batubwira nitwe tuvuganye nabo ibyo dukora nitwebwe tubikoze kandi tubikoze tukoranye inama nabo icya gatatu nuko tugomba kwakira abantu bo hanze sukubirinda ariko tukabakirana reserve yo kuvuga ngo ibyo baduha turasa kandi dusubira inyuma ya timu yatowe ya timu nyobozi isubire kandi isesengure bya bintu ibihurize hamwe ikuremo ibigomba gushirwa mu bikorwa ni mukongo ko rero tugomba gukora yego murakoze rero murakoze kwitaba televiziyo yacu ya Gitavi TV ahasigaye burya hari igihe amagambo aza ukumva wakomeza bavuga ngo akaryoshye gahora umwitama ariko kandi nitsubira kandi kubatumira wenda cyangwa se kubigomba muzigore mutwitabe kuko ari ukubaka ibitekerezo byacu no kubaka bimwe muri twebwe twakagombye gukuriraho twebwe nk'urubyiruko rwa none murakoze cyane murakoze namwe reka rero mbashimire kandi mbatume ku rubyiruko ndabona ko kiri mutoya buriya twebwe dusigaje igihe gito yego hari abantu bari mu kuvuga bageze kuza bakatubwira ngo ese ngo iyo muvuga ibi ngibi undi bamutinya ko bazabica none natekereza imyaka nsigaje kuri iyi si ni mike cyane ntabwo ari myinshi rero bonyica none usibye ko ntawe uzanyica n'igihugu hari Imana ibarakugeneye nta n'uzanyica nzicwa n'urupfu nagenewe n'Imana nta muntu ngomba gutinya kandi sinshobora gutinya gupfa ngo nimara mfate umwana wa mugenzi wanjye ngo mwohereze baje gutega agatuza hariya ari ubuje gupfa ari ku murongo wanjye mbaye ntinya urupfu ndi umusaza narangiza nkohereza abana b'abandi bakajya hariya ngatekereza ngo mu byo dukora byose ndashaka kugira ngo umbwire urubyiruko mu byo dukora byose twiyumvishe ko ari twebwe ba responsable ibyo tugomba gukora kandi tugomba gutinyuka ariko cyane cyane tugashakisha kumenya ahari ukuri kuko mperutse kumva umugabo umwe avuga ngo ntashaka mutualité ngo habayeho mutualité ngo igaterana amagambo ngo n'amahoro ngo none ngo bubake ikindi kintu cyabo nanone icyo kintu cyabo nanone uzacubaka nacyo gifata iyo zina nacyo kibera n'uzavuga mutualité bavuge mahoro bavuge n'icyo kintu kindi finalement ibyo bintu rero ngatekereza ngo aho gukora icyo mu kwicara muri ibi ngibi bibiri mukavuga ngo ese muri ibi ngibi duhitemo iki mumaze kwicara mukavuga ngo ukuri kuraha cyangwa se ukuri kwari kugiye kubiki iyo mudakora iki noneho bakatwegera bakatubwira ngo nimukura mwiki twebwe turi tayari kubana namwe cyangwa se bakagira amahoro bakavuga ngo mahoro nukuraho iki twebwe turi tayari gukomezanya namwe rero aho kuvuga ngo dutekereze ngo gukora ikindi kintu dutekereze ahubwo uko nuhomeza gucamo imbaraga ahubwo natwe rero ubu nyine mahoro ija kwemera ija kuba ari ikindi kintu kitahe ikoreshwa n'abandi bantu batari bo hanze batari bo ibindi biba bihari nubwo nyine ari association twari kwemera tugakorera muri association ariko tugakomeza tukabana tukegeranya imbaraga zacu kubera ko mahoro tuzi neza ko ubumwe ari imbaraga yego ariko
uko tungana ntidufite abo gupfa n'abo kurwana, ntidufite abo kwicishwa inzara n'abo kugaburirwa, ntidufite abo kwambikwa n'abo kwambikwa ubusa, ntidufite abo kuvugwa neza n'abo kuvugwa nabi. Twese twakagombye kuba umwe, byose tukabikorera mu rukundo, byose tukabikorera mu bugwaneza kandi ku nyungu z'umunyamurenge. Rero ibyo ngibyo bizakunda igihe urubyiruko ruzafata iya mbere rukavuga ngo reka dushakishe ahari ukuri. Abasigaye rero mbashimiye, nimuzadukenera tuzabitaba. Murakoze. Asandi, murakoze, nakagaruka. Bye bye.